نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبعد، الموشي ما سبحانه وتعالى لما كفر زائن ومحمد صلى الله عليه وسلم أما هورو نمجيشا دوكومنجي نسمر جاء شاطري كل برحمني إمتيريري يسنجي شرجين ويمان محمد صلى الله عليه وسلم من تكبير إلى التسليم كأنك تراها قهيرا كري تكبيرا تيانكسي قهيرا كونانجيرو kugeza kuri salam cyangwa se kugeza ku mpera y'isalaye n'umwemana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Akaba ari somo rya gatanu aho turi burebere hamwe uyu munsi, as-salatu fi ni'ali wal amru biha. Ese gusari umuntu yambaye inkweto cyangwa se yambaye inkweto, ese ni irihe tegeko? Ese ni gute intwemana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yabigenje? Kwa ngo iyo tuvuze ati ngo imiterere y'isengesho ry'intwemana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, tuba tureba ese ni uwuhe buryo intwemana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yigeze ikoramo amasengesho mu buryo bwose yabukozemo, cyangwa se mu buryo bwose bushoboka kuba umuntu yakoramo amasengesho. Ni kwa ngo uyu munsi turi burebere noneho hamwe as-salatu fi ni'ali, ni isengesho cyangwa se ni isengesho sho ry'umuntu wambaye inkweto, wal amru biha cyangwa se itegeko, ese naye amategeko agomba kugenga cyangwa se naye amategeko umuntu usari wambaye inkweto agomba gukurikiza. Nuko ngo muri hadisi ni mwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tubye yuko sallu kama ra'aytumuni usalli musari mukunu najyaga nsari. Nuko ngo niyo mpamvu turi kuba turi kurebera hamwe isengesho cyangwa se turi kurebera hamwe imiterere isengesho ry'inwe mwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma muri hadisi cyangwa se muri hadisi ya Abu Sa'id al-Khudri, uyu Abu Sa'id al-Khudri ni musahaba w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, bakaba bamwita Sa'adi bun Maliki bun Sinan. Nuko ngo uyu Abu Sa'id al-Khudri ari mu basahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, bagiye bakira amahadisi menshi ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, akaba ari umusahaba wa karindwi. Nuko ngo hari abandi basahaba bagiye bakira amahadisi 10, 50, 20 nyabiri, ariko hari urutonde rw'abasahaba barindwi bafite hadisi nyinshi ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziri hejuru ya hadisi 1000. Muri abo bantu harimo Abu Sa'id al-Khudri cyangwa se uyu nguyu twise Sa'adi bin Malik bin Sinan, niyo mazina ye azwiho. Hanyuma Abu Sa'id akaba ari nka nickname cyangwa se nuko bamwitiraga umwana we w'imfura, ko twavuze ko muri sunna cyangwa se muri sunna zimwe y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuko abasahaba be yajyaga bitirira abana babo b'imfura, kuba muri bamwita papa fulani cyangwa se papa fulani. Nuko ngo n'uyu Abu Sa'idi bamwitiriye umwana we, ariko izina rye bamwita Sa'adi bin Malik bin Sinan. Atubwira yuko muri hadisi salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dhata yawmin, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yigeze kudusarisha rimwe, فلما كان في بعض صلاته خلع نعليه فوضعهما عن يساره. ngomjukuri muri ryo sengesho ryinwe mara Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam turimo turasari rasulu cyangwa se inwe mara Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yavanyemo inkweto ze azishira ibumoso bwe. Nuko ngo uyu munsi turi kureba hamwe ese imiterere y'isengesho ryinwe mara Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ese inwe mara Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yavanyemo inkweto mbere yo gusa cyangwa se zivanyemo irimo irasari. Nuko ngo muri hadisi cyangwa se muri hadisi ya Sa'adi bin Malik bin Sinan cyangwa se ya Abu Sa'id, atugira yuko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yararimo aradusarisha, muri icyo gihe yararimo aradusarisha avanamo inkweto ze azishyira ibumoso bwe. Falamma ra'a an-nasu dhalika khala'u ni'aluhum, abantu bakimara kubona ibingibi cyangwa se abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bakimara kubona igikorwa cy'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kuba yavanyemo inkweto ze arimo arasari akazishyira ku ruhande, nabo icyo bakoze ni iki? Nuko nabo bazivanyemo bazishyira ku ruhande. Ibingibi nanone bitugaragariza cyangwa se bitugaragariza uburyo abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bari bafite sur'atu al-imtithalu bi fi'li rasulillah, cyangwa se nukwihutira cyangwa se n'ugukora ibyo intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yajyaga ikora. Namwe tukaba turi kurebera hamwe imiterere y'isengesho ry'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
kugira ngo natwe twigane intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Falamma qada salatahu qala ma balukum alqaytum ni'alikum. Intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ikirangiza iswala cyangwa se imaze bavuye mu iswala, intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yabajije abasahaba se ese niki cyabate kuba mwavanamo inkweto zanyu. Nuko ngo ahanga icyo tuvanamo nuko kiragiye cyangwa se kuri iriya sengesho basenze bambaye inkweto. Nuko ngo uyu munsi turi kureba hamwe ese ni iri itegeko ryo kuba umuntu yasari yambaye inkweto. Ese intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yigeze isari yambaye inkweto? Igisubizo ni namukora ko muri hadisi ya Abu Sa'id al-Khudri cyangwa se muri hadisi ya Sa'd ibn Malik atubwira yuko abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bari kumwe na rasulu rimwe mu iswala bambaye inkweto. Intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ivanamo inkweto n'abasahaba bavanamo inkweto. Hanyuma rasulu arababaza cyangwa se arababaza mbyetse kubera iki mwavanyemo inkweto zanyu. Qalu ra'aynaka alqayta na'alayka fa alqayna ni'alana. Babjira intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngo mbyukuri ngo twabonye uvanamo inkweto zawe cyangwa se twabonye uvanamo inkweto zawe, hanyuma ngo natwe tuzivanamo tuzishyira ku ruhande. Faqala, hanyuma intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam irababwira ngo inna jibril, ngo mbyukuri jibril atani fa akhbirni anna fiha qadaran aw qala adhan. Nuko ngo intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yasibabwira ngo mbyukuri ngo jibril yaje cyangwa se wahyi yaje jibril arambwira ngo kuri izo nkweto nambaye hariho qadaran. Qadaran ni ukuvuga ngo ni najasa cyangwa se ni umwanda cyangwa se ubundi mu busilamu cyangwa se kugira ngo umuntu akore iswala hari ibyo bita mbere na mbere agomba gusukura imyenda ye, hanyuma agasarira n'ahantu hari tahara. Nuko ngo kuri ziriya nkweto z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hari hariho najasa cyangwa se hari hariho umwanda umubuza kuba yazisariraho cyangwa se kuba yasara kuri za nkweto. Urugero inkweto ziriho amabyi. Nuko ngo amabyi hari mu kintu mu bintu bituma iswala itemerwa mu gihe umuntu aba yambaye imyenda iriho inkari cyangwa se imyenda iriho amabyi cyangwa se izindi najasa. Nuko ngo no kuri izi nkweto z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Jibril yamubwiye ngo kuri izo nkweto wambaye hariho umwanda cyangwa se hariho umwanda ashobora kuba arimo aragenda, kuko ku gihe cya kera abantu nta toyi bari bafite cyangwa se toilette zari nkeya, abantu bajyaga kuba mu bwiherero mu bihuru, kandi rimwe na rimwe kwirege cy'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nta mihanda yabagaho, harya abantu bagendaga rimwe na rimwe agakandagira ibintu ushobora kuba imyanda nk'iyo nk'amabyi twari tumaze kuvuga, hanyuma bikaba ngombwa yuko rimwe na rimwe ushobora kuba byabangiriza iswala zawe. Niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Jibril yaraje ati ngo mbyukuri kuri izo ni'ali cyangwa se kuri izo nkweto wambaye hariho umwanda, biba ngombwa yuko rasul azivanamo abasahaba nabo bazivanamo. Ariko rasul arabaza ese kuri iki mwazivanyemo? Abasahaba bambwiye ati ngo mbyukuri twazivanyemo kubera ko twabonye nawe uzivana. Ariko rasul arabaza ati ngo mu byukuri impamvu nazivanyemo nuko kuri ziriya nkweto hari hariho umwanda cyangwa se hari hariho anajasa cyangwa se adha. Nuko ngo adha ahanga ubundi ni ikintu gishobora kuba cyabangamira abandi. Nuko ngo ahangaha itegeko tuvana muri hadisi intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam twavuze ko turi burebera hamwe as-salatu fi ni'ali, mbere na mbere gusari umuntu yambaye inkweto bireme mu busilamu. Wal amru biha, noneho ese ni ayahe mategeko cyangwa se ni irihe tegeko umuntu agomba gukurikiza kugira ngo asari yambaye inkweto? Harimo amategeko abiri. Itegeko rya mbere ni uko izo nkweto cyangwa se nuko inkweto umuntu agomba kuba yambaye zigomba kuba zidafite umwanda cyangwa se zigomba kuba zisukuwe. Iri ni cyo tegeko rya mbere. Hanyuma itegeko rya kabiri ni uko inkweto umuntu aba yambaye zitagomba kubangamira abandi. Urugero imvura yaguye uciye mu byondo uje ukandagiye kuri tapi cyangwa se ukandagiye ku musoa ku mukeka w'abandi, kirage no kuvuga ngo hariho ibintu bita adha cyangwa se hariho ibintu ushaka kuba byabangamira abandi cyangwa se bakakureba nabi. Ni kwa ngo itegeko hariho amategeko abiri kugira ngo umuntu asari ku inkweto. Mbere na mbere nuko inkweto zigomba kuba zisukuye zidafite umwanda. Iyo tuvuze ngo gusukura ntabwo tuba tuvuga ivumbi. Ni kwa ngo zigomba kuba zidafite najasa, zitariho inkari cyangwa se zitariho amabyi cyangwa se indi myanda ishobora gutuma iswali itakira. Icya kabiri ni uko ugomba kumekinga shuwa cyangwa se nuko ugomba guhamya neza yuko inkweto zawe wambaye zitari bubangamira abandi. Urugero wakandagiye mu biziba cyangwa se wakandagiye mu cyondo, hanyuma uje ukandagiye ku musigiti abantu bose bakakure cyangwa se hahandi wakandagiye, bikaba ngombwa yuko abantu batari bugire gute batari buhasarire. Ariko urugero uramutse ufite inkweto zawe nshya cyangwa se wifite inkweto zawe wameshe uri mu rugo uri wenyine, rimwe na rimwe ni byiza kuba wajya ukora iyi sunna y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kuba wajya usari nawe wambaye inkweto. Ariko ku musigiti urugero
kumusigiti uri ama cyangwa se uri general masjid cyangwa se kuba wajya kumusigiti muri rusange ukambara inkweto ntabwo ari byiza kuko ushaka kuba ufite inia yo kubakora sunna y'umwemana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ariko abantu bakakureba nabi bakabona ko ari ubwibone cyangwa se ari ukwigomeka cyangwa se rimwe na rimwe ukaba wabangamira abantu kubera yuko kuba ahantu ku buryo intera ingendo wagenze ukaza ukanjira umusigiti wambaye inkweto rimwe na rimwe aho ntago wabibona neza ariko ibyiza wajya ubikora uri wenyine uri mu rugo urugero ugiye gusari sunna cyangwa se ugiye gusari irindi sengesho ry'itegeko ukaba ufite inkweto zawe uzi neza yuko nta mwanda zifite kandi nta uri bubangamire ni byiza yuko rimwe na rimwe wajya ukora iyi sunna y'umwemana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukajya usari wambaye inkweto kwango ahangaha mu busilamu nuko byemewe kuba umuntu yajya asari yambaye inkweto kora ko no mu yindi hadisi watubyira yuko inwemana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyuma fa idha jaa ahadukum ila almasjid falyanzur fi na'alayhi fa in ra'a fiha qadran aw qala adhan falyamsahuma wa yusalli fihima nkwango inwemana sallama nuko yisibategeka irabwira ngo mbyukure umwe muri mwe naramuka aje ku musigiti cyangwa se naramuka agiye ku musigiti ngo mbyukuri ngo ajye abanza yitegereze cyangwa se ajye abanza acekinge neza yuko inkweto ze nta mwanda zifite cyangwa se nta najasa zifite hanyuma ati ngo fa in ra'a fiha qadran ngo mbyukuri ngo nabona ziriho umwanda urugero ziroho amabyi ngo icyo gihe ngo ajya azihanagura hanyuma ngo asari yambaye inkweto ze kwa ngo iki gihe cyangwa se iringiri ni itegeko ry'inwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritegeka abantu cyangwa se ritegeka abantu kuba bajya bakora iyi sunna cyangwa se bajya bakora uyu mugenzo w'inwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuba abantu bajya basari bambaye inkweto urugero umunagiye ahantu ari mu rugendo mathalan umuntu ari mu rugendo nta musara afite yifuje kuba yasari kiragiye no kuvuga ngo wabishatse ajya asari yambaye inkweto mu gihe ya making sure yuko inkweto ze nta mwanda zifite kandi iri tegeko ntago rireba iswale amaswale y'imigereka ndetse n'amaswala y'amategeko cyangwa se amaswale ya faradhi bireme kuba umuntu yajya sari yambaye inkweto nuko ngo iri somo ryacu ry'uno munsi ni somo twariberaga hamwe ese ni gute inwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajyaga isari yambaye inkweto ese n'ayahe mategeko cyangwa se ni irihe tegeko umuntu agomba kukurikiza nuko imbere na mbere twabonye yuko gusara umuntu yambaye inkweto hukumu yayo ni sunna cyangwa se ni sunna nuko ngo sunna ni igikorwa umuntu akora akagihemberwa ariko yakireka ntagihanirwe cyangwa se ngo agihemberwe nuko ngo kwigana inwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubyo akoraga babyita sunna hanyuma amategeko ahangaha agomba gukurikizwa mbere na mbere nuko ugomba kumekinga shuwa cyangwa nuko ugomba guhamya neza yuko inkweto wambaye nta mwanda zifite cyangwa se nta najasa zifite n'icya kabiri nuko ugomba kumekinga shuwa cyangwa se guhamya yuko zira nkweto ugiye gusari wambaye zitari bubangamire abantu hanyuma ikindi tuvana muri hadisi inwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nk'ukuntu babitubye ngo inwe imana musalama yazishyize ku ruhande cyangwa se ibumoso bwe ni ukuvuga ngo iyo umuntu agiye gusarura iyo yambaye inkweto bikaba ngombwa yuko azivanamo kiriya gihe ni ukuvuga ngo azishyira ibumoso bwe nimba nta muntu uhari ni ukuvuga ngo iyo umuntu ari ibumoso icyo gihe azishyira hagati y'amaguru urugero umuntu agiye gusara cyangwa se muri kumwe n'abantu mu rugendo cyangwa se mugiye gusara ahantu hanze nta muswara mufite bikaba ngombwa yuko uvanamo inkweto zawe kiriya gihe ni ukuvuga ngo aho kugira ngo ubangamire abantu uzishyire ibumoso bwe akurebe nabi uzishyira hagati y'amaguru ni ukuvuga ngo ahangaha tuvanamo amategeko yuko iyo umuntu yavanyemo inkweto akaba ari hagati y'abantu icyo gihe ni ukuvuga ngo inkweto ze azishyira hagati y'amaguru ye hanyuma niyo ashaka kuba yasari ku nkweto ze ni ukuvuga ngo kiriya gihe arabyemerewe ariko agomba kumekinga shuwa yuko inkweto ze zifite isuku icyakabaye nuko agomba kumekinga shuwa yuko atari bubangamire abandi bantu agiye gusari nabo cyangwa se agiye gukorana nabo amasengesho wabillahi tawfik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh